abakobwa barindwi bazi gukaraga ikibuno Imana yabiyereye muri showbiz nyarwanda. Reka tugere ku mwanya wa karindwi, turaza kuhasanga umukobwa ukiri muto. Uyu mwana w'umukobwa abakurikira itsinda rya Moriox ry'Ikagugu baramuzi. Uyu mwana yitwa Deborah, akaba yarabyinaga mu itsinda rya Moriox mbere yuko arivamo, aho kugeza kuri ubu atakiribarizwamo. Uyu mwana w'umukobwa witwa Deborah uwavuga ko ari mwiza yaba agiye kubeshya, ntago ari mwiza byo kurata, gusa none si mubi wo kujugunya. Ku miterere ye ntabwo ishimwa na benshi, gusa none nta ushidikanya ku mpano afite, gusa none bakamushinja kuba akanaga ikibuno ku kigero gikabije, aho atinya kuvuga ko azabamo Shadibu w'ahazaza, nubwo wenda ikibero cyiwe kidakurura benshi. Gusa none uyu mukobwa basobanutse ko adafite ikibuno kinini bigaragara, cyangwa se ngo bafite imiterere bisa naho ahanini aba arimo arakaraga amaguru. Gusa ariko nanone ntibivanaho ko nyine azi gukaraga umubyimba nk'uko tubyita mu kinyarwanda. Acumuza abatari bake, cyane cyane abagabo bafite irari. Gusa none ko ari umwana nyine babyita iby'ubwana, gusa nakomereza aha ngo bizarushaho kuba bibi, cyangwa se azarushaho kuhatwika, cyane ko nyine ngo uko bigaragara ijosi rizabyara umwingo uba uribona kare, cyangwa se igihuru kizavamo igihunyira nacyo ubu kireba, niko umunyarwanda yabivuze. Uyu mwana w'umukobwa kugeza kuri ubu ntabwo akiri muri Moriox, arimo arikorana, aho yafunguye platform ziwe anyuzaho ibihangano bye, gusa arakora umunsi ku munsi. Akaba ari ku mwanya wa karindwi ku bakobwa bazi gukaraga ikibuno ahangaha mu Rwanda. Ku rutonde nagukoreye turebera hamwe ibyamamare bizi gukaraga umubyimba nk'uko babyita mu kinyarwanda. Aha hari ku mwanya wa karindwi aho twazaga umwana witwa Deborah wamenyekanye abyina mu itsinda rya Moriox Kid. Uyu mwana rero reka tumwifurize kugumya kugira iterambere mu byo akora, cyane ko ashimisha abatari bake, kuko ku mbuga nkoranyambaga ze akurikirwa n'abatari bake bakururwa n'ibyo aba akora. Bisobanuye ko nyine ibyo akora ari byiza, cyane ko amaze kugira n'abafana batari bake muri iyi showbiz nyarwanda. Urutonde rw'abakobwa bazi gukaraga ikibuno aha muri showbiz nyarwanda turahasanga umubyinnyi witwa Divine Uwa wamenyekanye azamuwe na General Benda washinjwaga no kumunyuramo, gusa uyu mwana w'umukobwa atanga icyizere muri showbiz nyarwanda ko azakora byinshi, nubwo wenda isura yo ntabwo abeshima ari benshi, n'imiterere ye bavuga ko iri mu kajagari. Gusa none gukaraga umubyimba byo nta n'umwe utamuha amanota ni 100%. Ku mwanya wa gatanu ku rutonde rw'abakobwa bazi gukaraga ikibuno cyangwa se gukaraga iby'inyuma tuhasanga umugore wa Mugisha Benjamin cyangwa se The Ben, yitwa Uwikeza Pamela, nawe n'umwe mu bakobwa bazi gukaraga iby'inyuma. Uyu mugore wa The Ben uretse uburanga afite, n'umwe mu bakurikirwa cyane ku rukuta rwe rwa Instagram. Uyu mukobwa kandi witwa Pamela, icyo nakubwira kugeza kuri ni umwe mu bakobwa bateye irari, nubwo ari umugore wa Benjamin nk'uko nabikubwiye haruguru. Wavuga ko The Ben afite ibimutera umunebwe ntabwo yaba abeshye ko iki kiremwa yikaragaho giteye ubwuzu. Ubanza hari ari cyatumye witwa Bruce Melody ahora amukubita akanyafu muri muzika nyarwanda. Banza umwanya wo kwandika atakiwubona, yita ko iki kiremwa kiba gifite ubwiza buteye gutya. Ku mwanya wa kane turaza kuhasanga nyampinga w'u Rwanda witwa Mutesi Joll. Uyu Mutesi Joll usibye ko ibyamamare cyangwa se ibikomerezwa byinshi birimo Muhozi Kayine Rugaba ndetse n'abandi bagiye batandukanye bamugirira karashi, umwe mu bakobwa bateye neza kandi bisobanukiwe nk'uko twabivuga mu mvugo z'iki gihe. Uyu Mutesi Joll usibye ko azi ubwenge, ariko none azi no kumanipira akareba ahari amafaranga. Uyu Mutesi Joll ni mukobwa wa mbere ufite imodoka ndetse n'inzu bihenze muri showbiz nyarwanda. Uyu Mutesi Joll uwitwa Rugume bivugwa ko ari we wamukorejemo umudaho maze akamukura ibyo tubona byinshi afite. Uyu Mutesi Joll aza ku mwanya wa kane ku bakobwa bazi gukaraga umubyimba muri showbiz nyarwanda, agatera benshi irari nk'uko nabikubwiye, barimo n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda Generali Muhozi Kayine Rugaba. Uyu wivugiye ko uyu mukobwa Mutesi Joll uwitwa Beyonce ntaho yakora. Mutesi Joll azi kunyonga ikibuno cye, kandi abagabo bagira irari bavuga ko
ari umukobwa wa mbere ngo ufite umubiri woroshye kurenza abandi bari muri showbiz nyarwanda, nubwo we abagabo batinya kubita imbwa, gusa none abamufitiye irari bo ni benshi. Wapima irari bamufitiye bwa kirabo gacya, gusa turetse kubeshya rugume genda wariye neza, iki kiremwa kirakubiye ku mvugo z'ikigi. Ku mwanya wa gatatu turaza kuhasanga umuhanzikazi witwa Marina Debora. Uyu nawe ni mu bazi gukaraga umubyimba, nubwo we bivuga ko atari naturere, ko yabikesha icyitwa plastic surgery. Uyu Marina nkuko bivugira ko we itakigirwa magana kugeza kuri ubu, ibi bibuno bye bikaba byaramaze gutsindirwa n'umuhanzi witwa Iva Muzika, we yanamwambitse impeta mu minsi yashize. Marina kugeza kuri umwe mu bakobwa bafite ikimero giteye ubwoba ndetse n'ubwuzu, kugeza kuri ubu akaba acumuza abatari bake muri showbiz nyarwanda. Ku mwanya wa kabiri turaza kuhasanga uwitwa Kisitu Kirabo, akaba ari umumodo wibera mu gihugu cya Uganda ariko w'umunyarwanda, aho kugeza kuri ubu bari mu bakobwa bari hiti nyuma yo gushyira hanze ubwambure bwe cyangwa se agacurama, aho abagande babaye bacitse urondogoro kubera amazi ngo uyu mukobwa yifitiye ngo ni isoko ya Nile yigendera. Uyu Kisitu Kirabo nawe ni umwe mu bakobwa bafite imiterere iteye ubwoba, akaba azi gukaraga ikibuno cye. Kugeza kuri ubu Kisitu Kirabo ni umwe mu bakobwa bagezweho cyane mu gihugu cya Uganda, nubwo ariko ari umunyarwanda uko nabikubwiraga. Uyu Kisitu Kirabo aza ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa mbere ku rutonde rw'abakobwa bazi gukaraga iby'inyuma tuhasanga uwitwa Dabijou, wakoze plastic surgery yarenga miliyoni 12 z'amanyarwanda. Uyu mukobwa ateye ubwuzu ugendanye n'ikibuno, bivugwa ko ari indaya, nubwo uburaya mu Rwanda butemewe bugize icyaha, ariko nta kindi kintu wavuga akora. Akaba ari umwe mu bakunzwe n'abatari bake kubera ikimero afite, by'umwihariko mu gukaraga iby'inyuma nk'uko nawe uba urimo urabyibonera nawe, kandi akaba abizi neza ko azi kubikaraga. Yitwa Dabijou. Uyu nguyu wazamuwe n'uwitwa Yago Pondati, bivugwa ko Yago yakunze kujya anamwumvira umunyu cyangwa se nyine akajya amukozamo umudaho. Gusa Yago Pondati igenda wariye neza, kuko uyu mukobwa ateye neza bigaragarira amaso ya buri wese. Yitwa Dabijou, niwe mukobwa uza ku mwanya wa mbere mu bakobwa bazi gukaraga iby'inyuma bari muri showbiz nyarwanda. Ikimwibutse ko harimo abakobwa bataje muri showbiz nyarwanda kandi bafite nyashi ziteye ubwoba. Urugero ni nk'uwitwa Yerode Queen, ibyatumye Harmonize amuha imodoka ya Range Rover nta kindi amuciye uretse ikibuno cye. Ariko uyu Dabijou azi kukinyonga kurusha buri wese uri muri showbiz nyarwanda. Niba hari uzi umurusha uze muri comment umutubwire maze tuzarebe ibye. Naho njye mbashimiye ko mwabanye natwe muri kiganiro, aho twareberaga hamwe abakobwa bagera kuri 7 bazi gukaraga ikibuno cyangwa se bazi gukaraga iby'inyuma, mu yandi magambo nyine bazi kunyonga nk'uko bikunda kuvugwa mu mvugo z'iki gihe. Nimukomeze mugire ibihe byiza. Icyo yitwa Rabu Entertainment, aho tugutegurira ibyiza byose biba biri ku imihanda. Nimukomeze mudukunde kandi mudushyigikire. Ibihe byiza nibyo tubifurije. Nimukomeze mugire ibihe byiza. Mwari kumwe nanjye Professeur Sandokima, Product Rukatamajyane Cuncumuka, nawe icano yitwa Rabu Entertainment Rwanda. Niba uri ubwa mbere wageze wibuke gukora subscribe ndetse ujye muri comment utubwire uwo twaba twibagiwe. Ibihe byiza. Ciao ciao.